Bamotari bagenzi banjye, muri iki gihe duteganya ko imvura ishobora kugwa ari nyinshi cyane nk'uko twabigaragarijwe n'Ikigo cy'Igihugu cy'Iteganyagihe, dufite inshingano zo kwirinda no kurinda ubuzima bw'abandi. Dore bimwe mu byo dukwiye kwirinda muri ibi bihe: twirinde kugama no guhagarara ahantu hashobora gushyira ubuzima bwacu mu kaga, nko munsi y'ibiraro, ibiti ndetse n'ahandi nk'aho. Twirinde kunyura ahantu hari amazi menshi. Niba hari igice cy'umuhanda cyarengewe n'amazi menshi, si byiza kuhanyura na moto yawe. Twirinde gusiganwa kuko imvura ituma umuhanda unyerera. Gutwara buhoro nibwo butwari. Twirinde kujya ku kazi moto zacu zitameze neza. Reba feri, amapine, amatara ndetse n'ibindi by'ingenzi mbere y'uko utangira akazi kawe, kuko moto ifite ikibazo ikora impanuka byoroshye. Twirinde gukoresha telefone dutwaye cyangwa se imvura irimo kugwa. Turangwe no gusiga intera ihagije hagati ya moto zacu n'ibindi binyabiziga, kwihutira gufasha bagenzi bacu mu gihe bahuye n'ikibazo, kwambara imyenda iboneye n'ibikoresho birinda imvura, gusuzuma moto zacu mbere y'uko dutangira akazi ndetse n'ibindi bishobora kudufasha mu kurinda ubuzima bwacu muri ibi bihe. Murakoze, dukomeze turinde ubuzima bwacu, ubw'abagenzi dutwara ndetse n'abandi bakoresha umuhanda muri rusange.